Ya no me ni pe. Kwa warwa tanga ane amatsiko azambwira uko yahabonye nanjye ngereyo
aramujyanye rubanguza nkwa ya rwankubito uwigikundiro aramujyanye rwizihira ngabo rwa mugenza ifura mu bahungu ndabona imyaka nanjye yansatiye utaha ninjyewe maze ngahesha ishema imiryango nkitwa umubyeyi mu bandi nkitwa papa w'abana nkitwa imfura mu babyeyi nta byiza byasumba ibyo nta byiza nk'ibyo Nagende ruhimburi banze Nagende rubibi rw'igikaka rwana bwumubaye Nagende umwiza w'intore Ruhanguza nkwaya rwa nkubita ati ndi mudakekwa wa rwatanga Sindarukanwa n'ishuro mwishokero rya ngoma Ingani zina zitanze kuvuna inyiko Inyini nigerana mu mahina Nihandagaje mu myano Umwami mucira inkama inkomereze gwiza mwirasaniro Ababisha mbasumbiriza bataragera ku cyambu Bateri cyoke nibyabimuha imunda zanzi bashinga mu bitugu ndabaherana nihagira n'umutabaruka umutware wabo atahanisha vunga afushije ingabo yashakaga iyo Imihigo y'imena turahayishoje uhuru wa
mu mutima wanjye ndamubwiye bibi ni byiza bindi cyakubabaza turi mu ntara aruhumbu bwiza buzira intege imihigo y'imena turahayishoje Yeah.
tarurangwa rirahangamiwe na beza gabarera abiruba mutezi goma Sirira sheneza watashu mutima wanje wahuzura muzitse nyamwoga ni nyana munyanja ishuke zimugwa munda mugume mumwinginge Angazi karumanga Nyamwoga ni nyana munya Angazi karumanga Yewe kibunye Garuki chivuza genye Vino mumara rungu Nyamoga ninyo na munya Batangazi karumanga Yewe chivunye Garuki chivuza genye Vino mumara rungu